Nizere ko mumeze neza, nizere ko muri bo abantu mwese mwese dukumburanye ku bijyanye n'ibiganiro ahangaha kuri We Are Family. Abantu duherukana ari Big Man Empire, ariko twaje kuyihindurira izina tuyita We Are Family. Nizere ko mumeze neza, nizere ko mumeze bo, abantu muri mu Rwanda, abantu muri hanze y'u Rwanda. Nizere ko mumeze neza, ndabakumbuye kandi ndabakunda cyane. Ikiganiro ni icyacu, ni icyanyu, ni mwebwe muba mugomba kutubwira uko bimeze, ni mwebwe ba boss, nimwe mushinzwe buri kimwe ahangaha. Nizere ko mumeze neza rero. Ni Eri Wine ahangaha kuri Big Man, ku yahoze ari Big Man, ubu ngubu ari We Are Family. Nizere ko mumeze neza. Subscribe nicyo kintu cya mbere, ubundi tukagendana gatanu kuri gatanu. Uyu munsi ibiciro bya esanse byarazamutse, byaratumbagiye, abantu basigaye bakoresha gaze zigiye zitandukanye. Nibyo bintu turi buze gutinda uyu munsi. Irene Murindahabi na Aisha basohoye filime yabo rero ngo yiswe Isereri. Bavandimwe, nizere ko mumeze neza. Abantu ibintu byabanye isereri, nka filime nabonye, ariko irimo abasitari by the way. Irimo abasitari, irimo Aisha, irimo Irene, irimo undi nabonye Nyabitanga, abantu nk'abo ngabo. Abo bantu bose nababonye muri iyo filime. Turaza kumenya ngo ese iyo filime kubera iki yiswe Isereri? Nizere ko mumeze bo. Mu mujyi wa Kigali abaturage ntago bagicana kuri gaze, basigaye bayarayobotse y'amakara. Ariko ikintu gitangaje ni kimwe, ni ukuntu amakara asigaye ahenda kurusha gaze, wagira ngo amakara nayo asigaye ava muri Iran. Ejo bundi twaratembereye njye na timu yanjye, tugiye tugera ahantu bita muri za twagize za Kimisagara ndetse na za Nyamirambo, dusanga ngo umufuka w'amakara waguraga 11,500 uri ku 20,000. Ibaze ko umufuka w'amakara wazamutse kurusha uko gaze yazamutse. Ubuzima bukomeje guhenda, bukomeje no kugorana cyane, kuko abantu benshi baryaga kabiri gatatu ku munsi basigaye barya rimwe. Baza nk'ibyo bintu kwibaza ngo ese ibintu bizarangira ryari? Ese turi muri ya minsi y'imperuka abantu bahoze bavuga, cyangwa ni ibintu bizabaho bikarangira? Tukaba duciye muri bimwe mu bintu biba biri gutrendinga ku mbuga, amavideo menshi cyane umuntu aba atigeze atindaho, aba atigeze anagarukaho, ariko tugiye kugaruka ku isereri, ku cyo bita isereri. Nibaza impamvu hari umuntu nabwiye ngo Irene yasohoye filime, arangije arambwira ngo Irene yakennye ko agiye kwinjira mu bintu by'amafilime. Ariko hari ikintu nshaka kwibaza, tugerageze twubahe kariyeri z'abantu, cyangwa tugerageze twubahe ibintu by'abantu. Hari ibintu tuba twibaza ngo ese abantu bamwe na bamwe ko baba bagiye gusohoka muri abantu bamwe na bamwe buri nzu yose igira ikiragano gishya. Hari ikiragano dufite aka kanya ubu ngubu gishaje, harimo ba Papa Sava, harimo ba Bamenya, harimo ba Tukote, abo ni abasaza muri game bamazemo igihe kinini cyane. Dukeneye kubona andi maraso mashyashya rero, cyangwa izindi boro nshyashya, cyangwa abandi bakinnyi bashyashya baza bagakora icyo bita bombe nyine, tukabona yuko showbiz y'u Rwanda cyangwa sinema y'u Rwanda igenda izamuka gatanu kuri gatanu, umunsi ku wundi, uko bugenda bucya n'uko bugenda bwira. Nizere ko mumeze neza, abantu mwese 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 turi kubana guhera ku isaha ya mbere kugeza ku isaha ya nyuma. Mumeze neza? Ubundi mwariye? Elwine is the baddest. Hello. Ni ukuvuga ngo tugaruke kuri ya sereri rero yo kwa Irene na Aisha. Isereri yo kwa Irene na Aisha, burya bya bintu twajyaga tubona Irene na Aisha bari mu nkundo, bari mu buryo bwiza, bari kubikora noneho mu buryo bwiza, noneho bweruye bwa nyabwo. Kujijisha abafana kugira ngo hatagira umenya ngo ese bimeze bite. Abantu bagenda mu kigali ngo ni filime Aisha na Irene bakinaga. Kandi sha byari ibintu bya nyabyo, nuko bashatse kubijisha muri buriya buryo kugira ngo bitazaba isereri wa mugani yabo. Dusange tugiye kureba muri video ziba zarashoboye, haba harimo video nyinshi cyane zigiye z'abantu batandukanye. Tugiye mu rugo rwibereye Norvège, urugo rwibereyemo umugore n'umugabo. Bagira gahunda zitangaje. Usanga umwe ari kuvuga undi mwongereye. Urugo rwa Linda ndetse na Christian, ni ukuvuga ngo ukuntu biba bimeze rero, hari akavido kigeze gasohoka bavuga ko ngo Christian yarize ngo amarira akenda kumucamo. Abantu barangiza bakagenda ku mbuga nkoranyambaga bagakwirakwiza ibihuha: umugore yabaye umugabo, umugabo yabaye nyirabukwe. Ariko hari igihe uba musanze imbere mpamvu rero akantu ko kwivanga mu bintu by'abantu ntabwo aba ari akantu keza cyane cyane, ko nta kintu kaba kari kwinjiza, mu gihe bariya bo muba muri guteragura amabuye baba bari kwinjiza amafaranga menshi cyane, baba bari kwinjiza amafaranga menshi cyane. Mwebwe mukajya mugira ngo ni ubwenge mwabarushije, kandi ahubwo mwe baba bamaze kubarusha ubwenge bwinshi cyane. Rero tujye tumenya kuvuga aho bikenewe, aho bidakenewe duceceke, kuko akenshi usanga hari ibyo tuvuga nyuma bikaza kutugarukaho, kandi ugasanga nitwe bibabaje kurusha ba bandi twabivuzeho. Ndabeshya? Nizere ko mumeze neza. Abantu twaherukanaga kera muri studio zacu, tuba turi kumwe n'umuntu utajya uvuga, ahora acecetse. Nizere ko mumeze fresh. Nibikunda akaza kutuvugisha, ubwo turaza kumwumva, aba ari ku buhanga bw'ibyuma, aba ari kugenda atunganya amajwi n'amashusho. Mu gihe kiri imbere muraza kubona televiziyo yacu yatangiye gukora, amashusho yacu ari kugaragara muri studio nziza cyane irenze iy'abandi muri iki gihugu. Muraza kubyishimira nk'uko mwe twajyaga tubikora mbere na mbere, ndi kumwe na mutipe witwaga Bombo Karate nk'ibisanzwe. Gusa nawe arahari, nuko nawe aba agiye gutara inkuru mu ntara, ariko turashaka kuza kumuzamura mu ntera, nyuma ubundi akagaruka gukora kuri televiziyo. Nk'ubu ngubu hari amakuru yigeze kuduhereza atubwira yuko Nyamagabe umugabo yasambanyije ihene, bikaza kurangira afashwe n'ubutabera, bajya kumufunga. Umuturage nyiri iyo hene yavuze ngo ihene niramuka ibyaye umuntu bizaba ikibazo gikomeye cyane, kuko ntabwo azemera kubera umuntu wabyaye n'ihene. Ayo ni amakuru amwe n'amwe Bomukarata bagiye aduhereza, atubwira ati karoti ziri guhenda ku isoko, wagira ngo nazo ziri kuva muri Iran. Nizere ko mumeze bo, nizere ko mumeze neza. Abantu mwese mwese twabanye guhera ku munota wa mbere kugeza kuri uyu tugezeho, nizere ko mwishimiye ikiganiro kandi mwakoze subscribe kugira ngo ibintu bibe bijye bigenda neza cyane, ibintu bijye bigenda fresh. Ni Eriwine nk'ibisanzwe ahangaha muri We Are Family TV Show. Mba ndi gukora, ndi kugenda nywa akantu k'agakawa gake gake kugira ngo ibintu bize kugenda neza gatanu kuri gatanu. Ushinzwe gutegura icyo cyayi n'iyo kawa rero aba yasetse, yarundutse, ngo aba ari kureba, hari ibintu aba ari kureba ahangaha. Reka mushyire ku murongo nawe. Bimeze bite? Babwire ko ndi ikiragi. Arambwiye ngo mbabwire ngo ni ikiragi. Ubwo numbaze ngo ibyo bivuze ate kandi ari ikiragi? Guys, tubaye rero tuhagarikiye ahangaha. Gusa mu bintu ugomba kwitondera, mwitondere ibintu bibera kuri social media, ku mbuga nkoranyambaga, kuko mujye mubanza mukurikire amakuru ya nyayo. Ese niyo ari kuza hano hanze? Bisaba kuvuga igihuha kugira ngo ukunde urebwe, bisaba kuvuga nabo umuntu kugira ngo ukunde urebwe, ariko twebwe ntabwo, ariko ntabwo twebwe gahunda yacu tugendera hari uku nguku yubakitse. Kandi ubwo Tuvuga ntabwo ari uku. abantu basambanye bakoze. Wumvise wa muntu ngo aramutse azanye amakuru y'abantu bakoze jyujyujyujyu bambaye ubusa, mwazireba kurusha uko mureba ibindi. Erega buriya Abanyarwanda mwabayemo. Erega buriya porno zirarebwa cyane. Abanyarwanda muhindure caractère mubona. Okay guys, nizere ko twabanye neza rero kuba dutangiye kujya dusoje. Eriwe n'ahangaha kuri We Are Family TV Show. Nizere ko mumeze neza. Iyi yahoze ari Big Man Empire. Impamvu yahoze ari Big Man, yari iy'umuntu umwe, ariko yaje kugurwa na famille, niyo mpamvu. Baje kuyishimuta, niyo mpamvu isigaye yitwa We Are Family. Yes, nizere ko mumeze fresh. Ciao ciao, ndabemera cyane. God bless you.